Mbanje kugusuhuza cyane. Hari ikintu natekereje cyane maze gusoma amagambo aboneka muri Yohana igice cya kabiri mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana. Uzabusome uzabwumve neza. Dukunda kubinyuramo cyane ukumva ari ibintu bisanzwe, ariko naje gusanga bidasanzwe. Muri ubu bukwe bwabereye i Kana Kigalilaya, bigaragara ko abantu bari bamaze gushoberwa cyane, bamaze kubona ko ibyo kunywa byari byateganijwe mu bukwe byabuze. Kari akaga gakomeye cyane. Abantu bacika intege, abantu bariheba, abantu bibaza uko bigiye kugenda. Buryo bukwe buragora, ubukwe buravunika, abantu bategura urukwe murabizi ko kugera ku munota wa nyuma wabubona. Iyo ugezemo rero ugasanga ibintu birabuze, akenshi nyine ufatiraho ukavuga uti nta kundi nyine, niba ari ugusebuka urasebye. Ariko ikintu nabonye muri buriya bukwe, Yesu yari yabutashye yari arimo, kandi yari akiri mutoya cyane. Ibyo kunywa birabura, ariko mama we amugeramo icyiza, aravuga ati ariko uyu mwana yamfasha, uyu mwana yamfasha. Nuko abibwiye Yesu nawe abanza gushidikanya, atangira kwibaza uko biri bugende, ariko kuko yari afite imbaraga, atuma abantu bongera gusubirana icyizere cy'ubukwe nk'uko bwari bwateguwe. Yategetse gusa ko amazi bayavoma bakayuzuza intango zari ziri aho ngaho. Arangije atuma abahereza ati mugende mushyire umusangwa mukuru dufite aha muri ubukwe, narangiza ahereza abantu ibyo kunywa. Nuko kuko bari bazi ko bajyanye amazi, ntabwo bo bageze bagiye ikindi abivugaho, babishyiriye umusangwa atangiye guhereza abantu, bumva ahubwo vino bari kunywa iruta iya mbere. Batangira kwibaza bati ariko se bigenze gute. Nuko abantu batangira kubishidikanyaho, ariko Yesu yari yakoze igitangaza. Hari ikintu gikomeye cyane byanteye kugira gutekereza cyane mu mibereho yacu tubaho. Burya hari igihe ibintu bitagenda neza nk'uko tubishaka, kandi twavunitse, nyamara Yesu yari kumwe natwe birangira neza. Buriya bukwe bwarangiye neza, ndetse abantu banezerewe kuko vino banyweye ya nyuma yari iryoshye kuruta iyo banywe imbere. Mbese nawe hari igihe ujya ubasha gucika intege, hari ibyo wumva byakurenze, ugasanga noneho nturi kumenya aho ibintu biri buze kugenda, ndetse ukabona nta n'igisubizo gihari. Nyamara bora wegereye Yesu, aba ari hafi, aba ashobora kugufasha. Mwemere rero akube hafi agufashe mu gihe uhuye n'ibibazo bikomeye, akubere igisubizo. Burya Yesu ni igisubizo cy'ibiriho byose. Yesu ni igisubizo cy'ibibazo byose. Yesu ni igisubizo cy'ibyo wahura nabyo utabasha gusobanukirwa, ndetse ibyo wibwiraga ko byari bibi bikaba byiza kuruta ibyo wumvaga ko byari byiza mbere yawe. Bana na Yesu rero ajya kurinda, kandi nawe mwiyegamize, nawe azakubera byose. Nibyo ngusabira kugira ngo ujye ubana nawe kandi umukunde nk'uko nawe yagukunze, abe ari byo biranga imibereho yawe.